amashi y'abantu uri celebre abantu bakuryaho selfie ubutarabasha kumenya inshuti z'ukuri ariko iyo uri mu rugendo ruja kubambwa igorigota abantu bagenda bagucira amacandwe abantu bagenda bagutuka bagenda bagukubita bagenda bagukurubana isi yose yakwanze nibwo usubasha kumenya kugira inshuti cyangwa utazigira mu bagamba n'abantu bakuba iruhande mise nubona umuntu arimo arakwegera kuruta abandi uzatangire kumwibaza muba kwegereye nimo akomoka mabakwanga niyo pam buri giye cyose nuganira n'umuntu uko yaba meze kose ntuzamubwira amabanga yo mu mutima wa ejo mushobora gushwana akayashira kuri status pauzame namabanga yawe ataya Samson uwa mumenesheje amabanga n'uwa ruba mu gituza ukubaha babwira akantu katari keza nuzozu useka n'inshuti zawe uzutekereza ku munsi umwe muzashwa uzagira reserve y'ibyo uvuga n'ibyozi ariko mwumva kandi ka abanzi bawe ufite no dukaza ubabwira amagambo mabi ejo nabo mushobora kwiyunguka ukazugira ipfunwe ya amagambo wavuze ndamukiriza umuntu umubwire ngo bose ababi n'abeza uzumenye ibyo uvuga n'ibyo usigaza Hallelujah! Yesu yagambaniwe n'undi wa kure yagambaniwe na Yuda Yuda niwe mwene wa Yesu mu bigishwa 12 bavanye wabo mucaho ni nawe warushinzwe amafaranga ati uzukuntu yagambaniye Yesu yamugambanishije kumusoma ubundi gusoma umuntu ni ikimenyetso cy'urukundo iyo muri bibiliya basomanaga umuntu yasomaga umuntu akunda ariko Yuda niwe wasomye Yesu atamukunze kasinyare niyo mpamvu Yesu yabwiye Yuda ngo uragambanisha umwana w'umuntu kumusoma ngo yaramusomye baramufata Imana kuja mu nda y'umugore Yohana yaravuze ngo nabonye ngo afashe inyenyeri zirindwi mu kiganza cye abantu bize geography bavuga ku inyenyeri imwe irutise none ibaza umuntu ufite inyenyeri zirindwi mu kiganza ngo avukire mu nda y'umugore umwana umwe yigeze kumbaza ikibazo kandi na n'ubu ndacibaza yarambwiye ngo ko bibiliya ivuga ngo isi ngo ijuru ni intebe y'Imana ngo isi ngo ikaba ibirenge byayo isi ikaba intebe y'ibirenge byayo ngo y'Imana irambitse ikirenge mu isi yita cyuzura Asia, Europe, Oceania, Afrika na Amerika. Arangiza arambaza ngo none ni gute iyo mana ikirenge cyayo gikwira isi yose wari kigakwira mu muntu kandi umuntu batuzi uyu mudugu. Abwo munyumvishe. Umutima w'umuntu ni munini gusumba isi. Tuzowuganira. Hallelujah! Tugire gutya amaboko ture. Reka nehute. Imana irarepe. Nzavuka. Nzaba umuntu. Nzaba akabebe. Nzakura mu nda y'umugore ukwezi kumwe amezi abiri ntangire gukina mu nda. Iyo ni Imana mu ijuru irimo irarepeta. Ninde muntu wabonye filime documentaire y'Abanyamerika biga gufata Osama Bin Laden. Abantu babonye filime ya documentaire y'Abanyamerika bashaka gufata Osama Bin Laden. Munyu Osama Bin Laden yarazi icyo bita telefone. Ngo telefone yashaka guhamagara kugira ngo atange amakuru. Umuntu wiwe akagenda kuko yovana akajanga icyago. Agahamagara agatanga amakuru telefone akayitwika. Agahaguruka akagaruka kwa Osama Bin Laden. No, Abanyamerika bakabona amakuru aratambutse ariko kibafatisha
umunsi yahamagayewe satellite iramukamira yinjiye mu modoka sinatwite telefone satellite muja hejuru neza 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 no mu nzu Saddam abanyamerika bakora isazi ndamukiriza umuntu umubwire ngo isazi zose si isazi isazi zose si isazi baragenda bakora isazi bayitibura kwa Saddam ya sazi yari kamera Saddam akazagira ngo ni isazi Osama Bin Laden sorry isazi ifotora inzu abanyamerika iwabo Washington bubaka inzu muri Amerika imeze neza nka yayindi oba yayindi Bin Laden aba bayikoreramo imyitozo y'ukuntu bazarasaho Bin Laden bubaka inzu imeze nk'iye muri Amerika barangize bayikoreramo imyitozo ukuntu bazamurasa bakorera imyitozo muri Amerika yo kurasa umuntu uri muri Aziya Yesu nawe yakoreye imyitozo mu ijuru y'ukuntu azavukira mu isi imyaka 400 Yesu yitoza kuvuka y'ukuntu azaja mu nda akaba amagufwa mu nda agakura kwa kunda abagore babana bakurira mu nda Mariya agaja kubisaka byara umwana akaburuyinja bakamushira muri biriya byose baza bashira mu impinja umwana akazagera wacuka iriya process yose kugeza abaye umusore agatangira gukora mission ya Musa gwaru rugendo rudasanzwe yego haleluya twosamura amaboko twavuga ngo amina oh Jesus oh mwibuke ko satani mwibuke ko satani afite amakuru ko Yesu azava akamukandagira aya makuru yaraya nasomye igitabo nigeze kuja kwigisha muri Tanzania da preachinga muri Tanzania nda hari igihe ururimi rworoha hari n'igihe rukomera hari igihe uririmba amavuta kaza hari n'igihe uririmba ukagira ngo uri mu bantu bishe Yesu bikanga hari igihe ubwiriza bigakunda hari n'igihe ubwiriza bikanga abantu baza hano kuri stage barabizi icyo giye muri Tanzania ururimi rwa rworoshe narabwirije uwo munsi no dutashe umupasteur aragenda ngurira ibitabo byuzuye varize arambwira ngo hii ndiyo zawadi yangu mutotoa ngo nimekutazama nikaona uko na elimu ufite ubwenge atari koreka ngo uhereze n'ibi bitabo zawe soma igitabo kimwe kiravuga ngo uburyo Yesu yavuze nibuke satana afite amakuru ko Yesu azaza ngo satana azamura ibitero byose ingabo zo satani ni umuntu uri kuri level yo guhangana n'imana wibuke ko banagwanya iminsi 115 umva ari mike wikirere cyose cyuzuza ingabo ze kugira ngo Yesu atazavuka ngo mwinjuru bafata Yesu ngo baramuzinga nka bombo bazoka shikaret orbit bamumara ubumana bamumara n'ubumarayika bamumara ijambo bamumara agaciro baramufata baramukunja kunja baramusya bamushira mu kanwa k'umugabo bita Gabriel ngo Gabriel aramanuka ngo igitero cya satani ndicabona Yesu kibona Gabriel ingabo za satani zibwira satani ngo ndabwo turi kubona Yesu ariko tubonye Gabriel satani arababwira ati mwihangane buriya na Yesu agiye kuhanyura nguko uko Yesu yanyuze ku ibariyeri ari mu kanwa kande ka Gabriel ngo araza ngo asanga umukobwa w'umwari utarigera uryamana n'umugabo ngo Gabriel abwira Maria ngo mukobwa amahoro ngo uzasama inda mara yaramubwira ngo zoshoboka ko ntarigera njyamana n'umusore ngo uwo mwanya ngo Yesu ava mu kanwa ka Gabriel mwibuke bamushize mu kanwa yinjira mu matwi ya Maria umva ahantu inda ya Yesu yanyuze inda ya Yesu yanyuze mu matwi Gabriel
Yesu amuva mu kanwa yinjira mu matwi ya Mariya. Mariya na Gabriel. Gabriel abwira Mariya ngo ikimenye imenye ingumba mwene wanyu Elizabeth umugore wa Zakariya wari ingumba shaje ni mubyara wawe na watwite inda y'igitangaza. Gugenda uje kumureba. Mariya arahaguruka aja kureba Elizabeth. Ngo agereyo ngo akiramutsa Elizabeth. Mariya na Elizabeth baramukanije. Ngo Yesu yari yarakiriye urusoro mu nda ya mama we. Ngo nawe Yohana yari afite amezi atandatu mu nda ya nyina. Ngo abana barisimbiza mu. Ngo mu nda yabo babyeyi ngo asa n'ahantu wanyuze imirabo. Ngo Elizabeth aruzuzwa. Ngo aruzuzwa arahantu abwira Mariya ngo Mariya we urahiri. Isi yose izakwita uwahiri. Ngo mu nda yawe ngo harimo umucunguzi. Yego, haleluya! Twazamura amaboko twavanga amina. Reka so. Baba Mungu wa Israeli. Reka so. Mani fashe muyu. Yohana, nako. Yosef. Abona madamu waratwite nako ni sheri Yohana Yosef n'i Betlehem. I Betlehem abantu bageze muri Israheli. I Betlehem ni mu butayu kandi ni umubaji. Nta mubaji uba muri desert. Umubaji wese aje ahantu hari ibiti azabona ibiti byoroshye. Yosef yari yaravuye i Betlehem aja mu byaro byaho kugira ngo abashe kubona ibiti. Aho niho yahuriye na Mariya. Mariya rero Yosefu nimba hari abantu bahumiwe kuri iyi si ni Yosefu. Munyumve ufite fiance ubonye aratwite hanyuma ukamubaza ngo iyo nda utwite ni ya akakubwira ngo ni ya mwuka we. Ahandi hantu urumva ko mwuka wera nawe agira gahunda. Ubu ngubu umugore wawe atwita akakubwira ngo ni ya mwuka wera wabyumva. Ukoze konfere kuri Yosefu. Wavuga ati mwuka wera niba yarateye Mariya inda nawe yogutera birashoboka. Ariko Yosefu we nta wundi muntu yari burebere. Umugore yaramubwiye ati inda yande mada ya mwuka we. Mwuka wera byari mwuka wera teri. Nibwo bwari ubwa mbere Yosefu yumvise ayo makuru. Ngo Yosefu wabe nijoro ngo ananirwa gusinzi aravuga ngo iribande ry'umukobwa ndaryama ndaribenze mwuka wera ngo Yosefu agisinzira gutya ngo mwuka wera aramanuka wamufata ku gikana aramubwira ngo umva wa musore we urarongora umukobwa cyangwa nkwica sinzi gutera inda gusa nzi no kwicana. Uramwanga ndakwica. Imana itangiza urugamba ikanarusoza. Iri kuri kugira ndagushimira. Yosefu aravuga tuva aho kugira mpfe reka byara uyu mwana nanjye nzobyara abakurikira. Marayika aramubwira ngo umva usisubutu ngo n'igihe cyose uyu mugore azaba atwite ngo utazibesha kuryamana uzotegereza kandi uramurongora kandi uzategereza abyara. Uwo si umusaraba kandi uramushaka batazaba bavuga ngo iyo watwaraga ikinyendaro muri Israeli baguteraga donke uramushaka. Bibiliya iravuga ngo icyo gihe hari ku ngoma y'umwami Kayiza ngo ategeka ko abantu bose mu gihugu bibara. Yosefu afata umugore we ngo buri muntu wese yashaka kwibaruzi wabo kwivuga. Avi Nazareti ngo amanuka i Betlehem. Ngo agere i Betlehem. Iwabo wa Yosefu babona za umukobwa. Yosefu ufite madama ati cyane. Ko atwite ati inda ariko si yanje dati. Ni yande ni ya mwuka we. Ati wazanye ikirara cy'umukobwa. Yosefu bamwima inda ariko. Niko guhunga. Wagenda gushaka aho ari bura. Abantu bavukiye iwacu muri Congo
haba w'ibiraro by'amoko babiri, haba w'ikiraro cy'abungeri babamo, hakaba n'ibiraro bakama bakinjiza inyana bagataha. Mucho arabyumva cyane, kwa kundi bakamaga kwa badahugwa bagasiga bakingira iyo tunyana. Yosefu na Mariya babona ikiraro kitagira bunge, banyiracyo bakamye basiga bagwinjije inyana. Yosefu ngo akingura inyana z'abandi yinjiza mu mugore ngo habe nijo afatwa n'ibi, nta bitaro, nta mubyaza. Iyi ni Imana iri kujwigirira mu bintu. Nashima shima Yesu, Yesu wajwigiriye kuri iyi si. Vuga ngo ye, niyo turimo natwe turi kujwigira kwa kundi wari wajwigiriye. Yego, haleluya. Afatwa n'ibi, nta dokiteri, nta mugore. Mureke mbabwire, iri iwacu muri Kongo, Kongo nkunda kwitangaho urugero, iwacu nta bitaro nabyo bihaba. Ba mama nabo bagiye babyara gutyo nka ba Yose nka ba Mariya. Hari igihe yajaga mu murima akazana umwana, yaja kwahira icyarire akazana akabebe. Ko twita inda y'umwana wacu mukuru Beniguriyo, madamu yarambwiye ati tugomba kugura umwenda wa magaze, umwana navuka tumushiremo umwenda w'umweru w'ibyoka. Ati umwana ntabwo bazamushira mu myenda yindi itari mu ndamubwira ati reka ibinyoma biterwa n'aho umwana yavukiye, biterwa n'aho umwana. Muri Kongo babyaraga umwana bakamubyarira nko mu murima, umudamu agafata cya gitenge yari kwahingiraho agahita agikata, agakata igishurushuru, igishurushuru murakizi, akaba ari cyo akatisha umunyonyo w'umwana. Akana kavutse bakagakaraga amazi akonje, amazi y'umugezi ari gutemba we. None se murabona twarabaye barebare. Imana mu cyaro igaragara nka dokiteri, Imana aho baganga batari igaragara ngo umuganga. Zamura amaboko uvuga ngo haleluya. Imana mu gihugu cy'intambara igaragara nka oni, igaragara ngo ubwihisho, igaragara ngo umusirikari. Ikora bitewe naho icyo kintu kibera. Muri Kongo kubera ko nta bitaro ariko babaho abamama babyaza abana. Ariko noneho Yosefu ntiyigeze ibaza umusiribateri ugiye kubona umugore ari kubyara, ni babiri bombi mu gihuru umusiribateri. Usibye n'umusiribateri nta icyo guhugu ni umugabo uzaye kangahe, sinoka umugore sindanabona n'aho abyara. Noneho ibaza Yosefu mubaji basi nta nafite na nosiyo mu kiganga. Abonye madamu ingira ngo yahiye ibyatsi abishyira mu muvuri w'inka. Imana, Imana, Imana umuremyi wa byose igiye kuvukira mu muvure w'inka. Twavuga ngo haleluya. Yemwe n'abatindiye zamura amaboko tuvuge ngo haleluya. Twongere ngo haleluya. Twongere ngo haleluya. Bibiliya iravuga ngo uwo mwana mu ijuru humvikana indirimbo. Bari baherutse kuririmba ryari? Bari baherutse kuririmba umunsi batibura Satani ngo wasiwe, ngo gwishije ishami, ngo umubi yakumanye. Uwo munsi humvikana indirimbo ivuga ngo noneho wasiwe wishime, wa mahoro ngo abe mu boyishimira. Tuvuga ngo haleluya. Wasiwe, wasiwe urabohotse, amahoro arabonetse, amahoro, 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 amahoro arabonetse none. Ariko nitwakomera Yesu mu mashi, ayo mahoro yiwagere mu rugo rwawe, ayo mahoro agere mu bana bawe, ayo mahoro agere mu kazi kawe, ayo mahoro agere mu mutima wawe. Amahoro ngo abe ngo kubo Yesu yishimira. Oh Jesus. Amahoro abe kubo Yesu yishimira. Indirimbo irumvikana ngo mu ijuru haba ikindi gitera. Bari baheruka igiterano umunsi batibura rusofe ngo haba ikindi gitera.
Abatera ni baravuga ngo wajuruwe neze. Wariko wasiwe. Wasiwe. Wamahoro arabona. Wabamarayika baramanuka ngo hamanuka ingabo ni. Zitavuye ku bwami bw'isi. Zivuye mu ngabo ni. Ngo zibonekera abamarayika. Zibonekera abungeri. Babwira abungeri ngo mwabungeri. Ngo mugende muje kumuna. Ngo muhereze ngo amatu. Ngo muturu uwo mwana wa. Mureke mbabwira soza. Murikumva. Mbabwira soza. Munyumve mbabwira. Iyo waburanaga n'umwungeri. Iyo waburanaga n'umuntu muri Israheli mu isezerano rya kera. Hanyuma mu rukiko bakagutuma umuhamya. Wabonye aho bakurenganya. Ukagenda ukazana umwungeri. Ubwo buhamya ntibabwemera. Abungeri ntibemeraga ijambo ryawe. Bari de consulter. Nta jambo bagiraga muri sosiyete. Bafatwaga nk'abantu badakomeye bari aho. Niyo mpamvu mukuru wa Dawidi yabwiye Dawidi ati ubundi dutama uwo dusigiye. Wewe kutari umugabo wo kurwana, uri umugabo wo kuja inyuma y'intama. Donc niwo wari umuguciriritse umwungeri. Ba bantu baragirira abantu. Ariko nibo bantu marayika yabonekeye ababwira ko umwana yavutse nibo babaye abahamya bo kuvuka kwa Yesu. Ikintu cya mbere cyazanye Yesu yaje guhereza ijambo abatari bagira ijambo. Hey, haleluya! Yesu yaje guha ijambo abantu batari bagira ijambo. Munyumva kandi kandi babwira kandi kandi kaba. Kandi kandi kaba icyari. Niko ruhinja kwavutse umwami akabura amahoro. Ngo Herode arajwigira iryo joro. Ariko. Ariko mbariza umuntu. Umumbarize ngo bakwangire. Nta farangira. Inzu nziza muri Kigali si iyawe. Ariko kuko abantu bakwanga. Ni kibazo. Oya ntabwo ari kibazo. Ni igisubizo. Inyenyeri yawe yamaze kugaragara. Iyi nyenyeri y'umuntu yagaragaye. Intambara ziravuga. Umuntu akakurwanya. Ariko wareba umuntu ahaye arwanya ukamuha. Ukavuga ko ntacyo ndi cyo bangwanyiriza. Bamaze guhishura igicuza. Yego! Haleluya! Umurosi asareba umugore atwite. Wowe nyiri gutwita nduzi niba ari n'umukobwa utwite cyangwa umuhungu. Ariko akakuroga. Kugira ngo uwo mwana atazavuka. Uwo murozi we aba yamaze guhishura gwica uwo mwana azaba. Muri isi twebwe twibara nk'abanyantege nke. Ariko abatwanga batubonamo nk'abanyembara. Dawudi yabwiye Sawuli ngo uri murampigira iki ngo nje w'iminyorogoto. Sawuli Dawudi yibonaga nk'umunyorogoto imbere ya Dawudi ya Sawuli. Ariko Sawuli yamurebaga nk'umwami. Ushobora kubona umuntu akurwanya. Abana be biga muri Green Hills. Abawe biga muri leta. Ukibaza uyu muntu tutari kuri level imwe anangira iki. Yamaze kuguhishurirwa mu isi y'umwe. Ah. Ukaba wigendera n'ikirenge ku nkweto zawe za makeya. Umuntu yakakunyuraho na bibe utari kwakumva wapi ikintu mu isi y'umwuka yamaze kumenya icyo. Yego, haleluya! Yego, haleluya! Hey! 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 Muri kunyumva yewe? Mureke baba. Herode yarabujijwe n'iki? Uruhinja bwabuze umwami gusimbura. Ese nirushake ruzamusimbura. Rwari kumusimbura uwo munsi rwari kubanza rukazakura. Rukageza nk'imyaka 30. Uriye imyaka 30 yoba ari mike. Rwari kwiryo joro Herode yabuze amahoro. Rwategeka abasirikari be kuja gushaka. Urupfu rwa kuvuka kwayo ngo kwateje impfu mu bana. Abana bavukiye rimwe na Yesu bahuye n'itangazo ngo bishe ngo guhera ku mwana wavutse kugeza ku mwana w'imyaka.
Goni joro Yosef aryamye na Mari Dashora babwire basika na gira de fimwe yo guturuka inkuru inyuma nkananirwa kugeraho nasoma Goni joro Yosef aryamye ayikara mukoma aramubwira ngo haguruka uhu uje muri aka Yesu yahungiye muri aka ava muri Asia ahungira muri Eshe hari komandari nasomye cyari mureke nibabwireza ati umunsi Yesu ahunga na nyina nafu ngo cyari giye cyo gutera ibigoro barimo babagara ibigoro ari bitoro ngo bahanyura ngo basirikari barimo bahiga Yesu ngo bahanyura mu murima w'umuntu wari muhinga ngo uwo mwanya Yesu akora igitangaza ibigori birenga babasirikari babaza wa mudamu ngo nta mupapa n'umugore n'akabebe batunyuze banyuze hano wa mugore araseka arababwira ngo banyuze hano ibigori ari bito none ndore birenga mwasaze uzigiye banyuriye hano banyuze hano ibigori ari bitoyi none mwebwe muje kumbaza ndore ibigori birenga kandi yari yashize nk'iminota 30 Yesu ahari imbaraga ze nizo mu bwana bwe nizo mu bukuru bwe tuzamura amaboko tuvuga ngo haleluya yego haleluya bibiri iravuga ngo barahunga ngo bakese muri Egypte ngo nyuma y'igihe gitoya Herode arapfa marayika w'Imana aragaruka abwira Yosefu n'umugore we arababwira ngo nimusubire nimusubire iwanyu ngo Herode wagenza ubugingo bwanyu yarapfuye icyagenza ubugingo bwawe muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu gihangarwe n'amaboko y'Uwiteka narivuze ngo uyu mugoroba ibyagenza ubuzima bwawe imbaraga zose zakurwanya Uwiteka nazirimburisha amaboko ye Ese mwavuga ngo amina hari umuntu unezerewe avuge ngo amina Herode afe cyangwa gumeho igihe kirageze nguva mu rusarero igihe kirageze nguva mu buhunzi igihe kirageze usubira muri gakondo yawe usubira mu bana bawe usubira mu kazi kawe yego haleluya okay asifa igihe kirageze nguve mu buhungiro abadayimoni bagushize igihe kirageze nguve mu mugabane wawe ube ku musozi wawe ube w'Imana yifujije kuba unezererwa wowe wakwire Herode yapfu garuka subira iwanyu icyahigaga ubugingo bwawe icyagenzaga ubugingo bwawe ngo ndikikiriho yo Yosefu na Yesu baragaruka na nyina bagaruka muri Israheli ngo bageze muri Israheli reka nihute sosu Yesu arakura akura ari umwana w'umubaji afasha se kubaza akora akazi k'amaboko yirigwa yikorera ibiti papa wafata umusumeni babaza n'umwana we imyaka 10 babaza Yesu yagiye ku ishuri umunsi umwe bamuharangwaye infinitive yongeye gusubira nasomye igitabo ndumirwa ngo yize umunsi umwe abahungu wa Mariya yagiye mu ishuri ariko Yesu nawe wize nabi Imana ushimwe niyo mpamvu uzawumva abantu bize nabi ukabarengera ngo yize umunsi umwe mucyo yagiye mu ishuri Yesu mwarimu yatangira kuvuga Yesu akamubona yaje kwandika Yesu akamubwira ati nibiri mu gitabo utanditse ndoro ikuntu bimeze mwarimu aravuga ati uyu mwana ko afite ubwenge ngo amujana mu kabiri Yesu yari arutse ubwo bwana ubwenge kamere ngo amugezemo mu wa kabiri nawe akora nka bya bindi yakoze mu wa mbere umunsi umwe bamujana mu wa gatatu ngo agere mu wa gatatu bamutumanyira na sati wacanaho genda uzoza n'ababyeyi ejo Yesu ntiyongeye kugaruka n'uwo munsi aheruka ku masomo ku myaka ya 12 ngo yaratangiye kuzadidibuza abadokiteri muri teoloji ngo umunsi umwe bamujanye Yerusalemu
mubagere yarakwepa akwepa se na nyina waza mu nzu wahamagara abafarisayo bari barasomye cyane batangira kubaha interoje ibibazo abavana mu itangira bakubita mu kuva bajana mu barewa bakubita mu guteka kwa kabiri bageza muri Yoshua abinjiza mu bacamanza arabazamura arabazamura abadokteri batangira kwibazanya barahamagarana bavana amakaramu mu bituza batangira kwandika nyina na se bashaka umwana baramubu baravuga atari ku kirari tugiheruka ku rusengero nyina na se baragaruka ngo bagere mu rusengero basanga Yesu yafashaga tuti arimo arayentoroje abadokteri b'abayuda bari barigize ibitangaza ngo batangazwa n'ubwenge bwe ku myaka cumi n'ibiri ngo yakujije igihagararo cy'ubwenge ngo akure ashimwa n'abantu n'imana abana bacu bazakure bashimwa n'imana kandi bashimwa n'abantu kuzamura amaboko tuvamo haleluya yego hey kuzamura tuvamo haleluya Yesu na nyina nyina na se baramusohora bibiliya n'ibintu amakuru yose ariko ni nkaho bamukubise ariko bacana wa twaguhereye tugushakira Yesu arababwira atari kubundi banshakira nibwo yaragiye kwibwira se na nyina ati ndimuzi ko binkwiriye ko mba mu nzu ya data bamujana kubatsa nabwiye abantu ndababwira ngo twebwe tuvuka mu boroho iteka byose inama inama nimuyize ibaho ihora itinya kwizaribwa n'ikirungu inama ihora itinya kwizaribwa n'inyamaso ariko ikiza gitangaza intama umunsi umwe izifatwa n'umwungeri wayo akaba ari wiyica ijosi ikavuga ati ndumiwe nari nzi ko nzaribwa n'inyamaswa none kumbi iyi niyo nyamaswa yandi mu bagambanyi n'abantu bakuba iruhande imizi nubona umuntu arimo arakwegera kuruta abandi uzatangire kumwibaza mubakwegereye nimo wakomoka niyo mpamvu buri gihe cyose nuganira n'umuntu uko yaba ameze kose ntuzamubwira amabanga yo mu mutima wawe ejo mushobora gushwana akayashyira kuri sitati yose ntawe uzamena amabanga yawe atayazi Samusoni uwamumenesheje amabanga n'uwari uba mu gituza ukubaha babwira akantu katari keza nuzozu useka n'inshuti zawe uzutekereza ku munsi umwe muzashwa uzagira reserve y'ibyo uvuga n'ibyozi ariko mwumva kandika abanzi bawe ufite no dukaza ubabwira amagambo mabi ejo nabo mushobora kwiyunguka ukazugira ipfunwe ya magambo wavuze ndamukiriza umuntu umubwire ngo bose ababi n'abeza uzumenye ibyo uvuga n'ibyo usigaza haleluya Yesu ntiyagambaniwe n'undi wa kure yagambaniwe na Yuda Yuda niwe mwene wa Yesu mu bigishwa cumi na babiri bavanye wabo muca ni nawe wari ushinzwe amafaranga uzi ukuntu yagambaniye Yesu yamugambanishije ubundi gusoma umuntu ni ikimenyetso cy'urukundo iyo muri bibiliya basomanaga umuntu yasomaga umuntu akuru ariko Yuda niwe wasomye Yesu atamukunze kasinyare niyo mpamvu Yesu yabwiye Yuda ngo uragambanisha umwana w'umuntu kumusoma ngo yaramusomye baramufata yego haleluya ngo baramufashe ngo Petero akuramo inkota ngo ateme umusirikare ugutwi ariko Petero nawe uri gito iyo utemije ijosi umuntu w'umugabo yotema undi ugutwi ngo ugutwi ariko iyo nkota nayo yari icyaha ngo ugutwi kwaguye ha ngo Yesu areba Petero mu maso aramubwira ngo Petero ngo iyo nkenera abana be ngo nari buhamagare da ngo akohereze igitero legion di bataille bikari bataba abantu ngo ari kwigihe kirageze ngo nkore icyo data yampamagara
ngo afata ugutwi bagusubiza kuri wa musore aba bantu iyo baza kuba abantu beza naho baba bararekeye Yesu baramufata baramutwara batangira kumukubita ngo bamwambura imyenda ngo baramushinyagurira ngo urugendo rwo kumujana inyabihanga ruratangira nukira umuntu ugukurikira mu rugendo ruje inyabihanga ni urugero rwiza rwo gupima inshuti z'ukuri nuzimenya wahembwe inshuti z'ukuri ntabwo uzimenya uri mu birori inshuti z'ukuri uzimenya mu rugendo ruje inyabihanga kubambwa iyo abantu bagukomera amashi iyo abantu uri celebre abantu bakuryaho selfie ubu tarabasha kumenya inshuti z'ukuri ariko iyo uri mu rugendo ruja kubambwa igorigota abantu bagenda bagucira amacandwe abantu bagenda bagutuka bagenda bagukubita bagenda bagukurubana isi yose yakwanze nibwo uzubasha kumenya kugira inshuti cyangwa utazigira ndamukiriza umuntu umumbarize ngo ugire inshuti cyangwa ufite amabandi muzira hari igihe tugira abantu tuziranye ariko tutagira ukabuziranye n'ibihumbi Charles muri telefone afite niwe muntu nabonye ufite contact nyinshi avugana n'abantu agira contact abantu ibihumbi bitatu ariko ubu wasanga ari abo muziranye ni inshuti byenda ari imwe cyangwa ibyo ndamukiriza umuntu umubwira ngo abo muvugana yaba mwari inshuti tububura abantu muziranye buri muntu aguhaye ibihumbi icumi wagura ita ariko Imani duhereze urugendo ruja kubamba Yesu bamutwaye igorigota bamwikoresha umusaraba abantu bose bavuga ngo ni ikivumwe abandi bavuga ngo ni abambwe abandi bavuga ngo ni abambwe abandi bavuga ngo ni abambwe intumwa se zaramuhunze Petero yaramwihakanye babwiye Petero ngo muraziranye aravuga ngo walahi nanjye nahuruye kureba nk'abandi bose iri bandi si Petero wabaye mu maguru ya Yesu aba mu gituza cya Yesu ahantu hose Yesu barajanye Yesu yanamwise n'umwana we ariko Petero yaravuze ngo nukuri uyu muntu simuzi mu rugendo rusha igorigota ni ikigero cyiza cyo gupima inshuti n'abantu ubundi mureke mbabwire ikintu cyiza kuri iyi si ni ibibazo bikwereka ko ufite inshuti cyangwa ntazugira kuvuga ngo haleluya uzi umuntu wakurikiye Yesu mu bigishwa be 12 ni umuhungu bita Yohana ariko muntunga ibiganza muvuga ngo Imana iguheze Yohana abana nawe bagukomera amashi Yohana abana nawe bakuvugiriza induru haleluya ngo Yesu bamwikoreza umusaraba wari uremereye cyane ngo Yesu ateye intambwe umusaraba umukubita hasi ngo arazuka baramukubita inkoni nyinshi cyane bongera kumwikoreza umusaraba ngo atere intambwe yikubita hasi bari baraye ijoro ryose bamugendesha ijoro ryose baraye bamwirukankana ijoro ryose baraye bamutwara ku bami ntiyari yariye bari bamukubise cyane yaguye umwuma bamwikoreza n'umusaraba uramunanira ngo yikoreye umusaraba ngo umutura hasi gatatu kose ariko nta ndirimbo ivuga gutyo ngo umusaraba Yesu nigeze kuja guhinga na mama ngeze mu murima ntoya isuka umutwe urange arambwira ngo muyoboke ndakuzura umushamba ati yihishe urahitukira kandi nyihishe umutwe wamukira ah
ariko hari indirimbo igivuga ngo umusaraba Yesu ngo wamutuye hasi gatatu tuvuga ngo haleluya haleluya ariko ndabakunda mwabantu hano niwo wandi kuri bak ariko muza mwicara mu gatuza mu kumva ijambo ry'Imana ahandi wabagire nta gutwana tuza bavuga bazaza ne polisi kabisa Yesu umusaraba waramunani ngo haguruka umugabo witwa Simoni w'umunyayukre yari umuntu wo muri Afrika mu bice za Libya kwa Bakadafi ngo arahaguruka abanyafrika niwe muntu Yesu akunda Afrika niyo yamutabaye kusa ni nayo yahungiye mwari uruhinja na Yesu nutayirengera nawe uzoguta ariko nisa abazungu bene wabo Simeoni ngo mwikorere n'umutwa nabwiye abantu nababwira ngo muri uru rugendo ukeneye Simoni ukuruhura umusara Imana ikuremere Simoni ugutura uwo musara abantu benshi baguye mu nzira batageza ahantu bagaragaza ubwenge bwabo kubera umusaraba wabaye munini ukabyicira mu nzira ariko ukeneye kubona umuntu ugufata ukuboko ugukomeza amaboko ukuruhura iyo mitwaro kugira ngo ugere ahantu ugaragariza ubushobozi bwawe ngo Simoni yatwaje Yesu umusaraba ngo amugeze Gorigota ngo Yesu bamutere ngo ahantu yaramanitswe ngo yaramanikanwe n'ibisambo ngo iburyo bwe hari igisambo n'ibumoso hari ikindi igisambo cyari ibumoso kiramubwira atari ko Yesu amakuru mfite kuri umwana w'Imana ni koko nimba uri umwana w'Imana wakwikiza natwe ukadukiza kandi musarire kiriya gisambo nticyari kivuze nawe ikindi gisambo bari cyo kimusubiza atumva wari wabandiwe kuri hano kubw'ibyaha byawe uyu nguyu akabarengana atirata Yesu ngubwo uzoba uri mu bwami bwa ngo ndakwinga inzu zonye Yesu aravuga ngo nuko ngo uyu munsi ngo turi bubane muri paradiso ngo uhari kuwa gatatu gusaba atigiye gutanga ngo barirukanka ngo bamuvunagurama ngo basanga Yesu yacika bibiri yisivuga ngo yacikanye ku isaha ya saa kenda z'iwabo haleluya z'iwabo muri Israheli ngo habaye w'ibintu bibiri bikomeye ngo uwo munsi ngo izuba ryarijimye ngo isi ngo ihinda umushyitsi ngo habaho ubwira kabiri ngo ibituro byabera ngo biraturika ngo abera bose barazuka bayo bubane Nehemiya baye Ezira ngo niwo munsi Yerusalemu ngo habaye abashitsi benshi ngo umusirikari w'umuro ngo wari wishe Yesu ngo yafashe icumu kandi yari fashe ngo wari umusirikari waje ngo asanga Yesu yacika ngo afata icumu Yesu yacika ngo ari mutera mu rubafu ngo amaraso n'amazi ngo biva muri Yesu ngo byikubita mu jisho rya wa musirikari ngo wa musirikari arawumuka ntabwo yari impumyi y'amaso yari impumyi y'umutima ngo umutima wiwe urahumuka ngo amaso yarezeshwa ngo aravuga ngo yo ngo ni ukuri n'umwana w'Imana tuvuga ngo haleluya ngo Yesu baramufata baramumanika ngo Isaya saa kenda igeze bamukuraho ngo hari umukire bita Yosefu atari Yosefu se wa Yesu yari yarapfuye uwo mukire ngo aramusaba ngo aja kumuhamba mu mva yiwe zose ngo bafata abarinzi
bafata barinzi babashira kumva ya Yesu ngo bacunge igituro cye ngo bafata urutare runini cyane ngo barushira kumva ya Yesu ngo baravuga ngo mu mucunga atazazuka ngo ku munsi wa mbere ari uwo munsi wa wo kucumwera ariho twebwe abapantekote duserebra twebwe ntabwo twubaha itabwo twubaha isabato twubaha umunsi Yesu yazutse twubaha insinzi celebration umunsi w'insinzi ngo abagore bazinduka ku gituro ningu dukurira w'igitare ngo turebe ngo muri iryo joro ngo marayika araza kuraho urutare ngo arubirandura gwicara abasirikari babonye marayika biranduye igitare Yesu azutse abasirikari barahunga baje kubwira babahaye akazi ati wa mutipe yazutse wa mutipe yazutse Yesu wacu yarazutse Yesu wacu ni muzima Paulo yaranditse yandikira abaroma aravuga ngo yazuye Yesu izatuzura natwe nitwapfa mwumwuka wasuye Yesu ngo tugenda n'ibyiringiro oh Jesus tuzamura amaboko tuvuge ngo haleluya nafashijwe ye ngo bapose babasirikari kuro babahangwa amafaranga barababwira ngo ntimubwira abantu ko yazo umukuru uyu mudugudu wazabahereza ingororano nyinshi ngo mugende mutangaza ibinyoma mubwira abantu ko ngo abigishwa be baje nijoro niho twasomye muri Matayo 28 ngo mugende mubeshe mukwize ibihuha mubabwire ngo burya bigishwa be baje baradukubita baturusha imbaraga baramwiba abagabo babahereza amafaranga ngo bamaze gufata amafaranga baragenda nabo bayaha abagore babo barahaha abagore babo barya inyama abaturanyi barababaza ati ariko abagore b'abasekirite ko mwahemba ukwezi kutarashe barababwira ati muza amakuru muceceke ariko ntimuvuge wa mutipe yazutse we muhaguruke dusenge dutahe muhaguruke dusenge ndamukiriza umuntu umubwire ngo Yesu ni muzima Yesu ni muzima ngo imva yiwe irarangaye ngo isabandi zameze w'ibyatsi kuwa kane turabatumiye Imana ibampera umugisha data iri ni ryo teraniro waduhaye uyu munsi aha niho turisoreje ariko wewe data tusoze gukora hari abavuye kure batega amamoto abandi amamodoka abandi bagenda n'amaguru ndakwinginze Yesu ukora igitangaza uko wazutse ari kubazurira ibyabo iki cumweru cyose babona imigisha ivuye mu biganza byawe mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen amen.